Turabashimiye rero kuba mudukurikira, turabibashimiye cyane. Natwe rero twiyemeje kujya tubazanira imari zicukumbuye kandi za make hano mu mujyi wa Kigali, ku buryo navuga ko ntacyo uzitwaza ngo amafaranga yawe ngo wabuze icyo wayamaza. Aha rero njye kukuzanira ubutaka bunini burimo ishyamba. Ngira ngo ni ahangaha muri kureba kuri aka gasozi mubona keza, ni agasozi keza cyane. Ngiye kuguhaho ubutaka bugeze ku 6500, kuri 6500. Reka tubereke gatoya ibyo 6500. Ngira ngo ni aho ngaho muri kuhabona, ni hanini rwose, kuri 2,500,000. Ntabwo ari amafaranga menshi, ariko ntabwo ari amafaranga ari négociable. Uko tuyavuze niko uzaza ukayishyura, kuko twebwe ntabwo tujya dushyira ibiciro hejuru by'isambu y'umuntu. Ni ahantu heza nk'uko uri kuhabona, kandi tukwibutsa ko tugenda tugira n'andi ma sure deal agiye atandukanye. Nk'ubu tugufitiye hegitari 4 zirengaho ubuso 8000, urumva ni hafi 5, turaziguha kuri miliyoni 110. Iyo nayo ni imari, nitubona umwanya tuzayikorera videwo, ariko reka tubanze twitwarire buno butaka, ubu butaka, iri shyamba. Reka ndigushushanyirize neza uribone uko rimeze. Wenda turi kuhashyira kamera ariko ntubashe gusobanukirwa ngo rirahagana he. Ni riri hariya hakurya, ni ririya ritemye, ntabwo ari ririya ryinshi. Reka tubikwerekeho gatoya, tubigusobanurira, tunakwereka agafoto kaho. Ni aho ngaho uko mubona hakase, muraza kubibona kuri wenda birabasha kuba byaba mwahasobanukirwa. Agasozi ubwo butaka buriho ni aka ngaka, uko hakase ni aho ngaho. Murakoze, reka tureke mukurikire videwo. Ndakeka ibindi muri bukenere kumbaza murampamagara nimero ngizi, cyangwa nubona umbuze ku murongo unyandikire kuri iyi ya 07899. Murakoze, turabashimiye.